السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمهرو ميجيشاني ما نبيوالي نامني الحمد لله ما نشيمني والصلاة والسلام على رسولنا أما سنجيشو ميزا ديتسي نمهرو يمانا بيبكون هنا يمانا محمد صلى الله عليه وسلم نابي وي نوام كريكيري كوزا جزاكو موسي ميروكا وجابو يتيكا يسمو رجاشو رجافقه إكيني كيشارو شاكابيري تلاشاري مو mwinjiro w'isomo cyangwa se introduction cyangwa se muqaddima nam muri mwinjiro cyangwa muri iki kicaro cy'akabiri rero turaganira ku shozo z'Imana nyaga subhanahu wa ta'ala kuri zimwe mu ngero twavuga twerekana neza yuko abahanga b'abanyamategeko batumvikanye mu gusobanura ndetse no gufata ibyemezo basobanura amategeko ava muri Qur'ani na Sunna z'Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kubera impamvu nyinshi cyane zitandukanye bitewe nimikino na kamere ndimano zabo bitewe naho bari bari ndetse bitewe nda nandi mashuri bigiyemo n'uburyo bagiye babaho mu buzima butandukanye n'impamvu rero muri uyu mwinjiro tutanga ingero zigera kuri nyinshi cyane zimwe mu ngero twatanga kugiye kinwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubwe bitewe n'ahantu abantu babaga bageze mu myumvire ntabwo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yabonaga ukuri ngo yiti kuvuga ati uku ni ukuri reka ngo ukire mu bikorwa ahubwo yabanzaga kureba uko abantu bari bubyakire muri sahih ebyiri bitabo bizira amakemwa dukunda gukoresha mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ari byo Imam al-Bukhari na Imam Muslim bitabo byabo bibiri hadisi ya Aisha intumwa y'Imana iravuga ati yewe Aisha ibwire umufasha we y'abantu bahano imaka baba batarabaye abayisilamu vuba ahangaha bamaze igihe wenda ari abayisilamu iyo bataza kuba ari bashya mu mudini iyi nzu y'Imana nyagasani iri hano imaka nari kuyisenya hanyuma nkayubaka ngendeye ku bipimo by'umusekuru wacu Ibrahim ariko kuba babaye abayisilamu hadashize igihe kirekire ibi biratuma nigengesera ntabwo nshobora kuyisenya kuko ko nyisenya nkongera nkayubaka bashobora kubona yuko nkoze ikintu cyasakirirego nkoze ikintu gikorwa gihambaye cyane bikaba byatuma babasha kubyifatamo nabi ndetse ntibafate neza cyane niyo mpamvu rero mbyihoreye gutya ni ukuvuga ngo intumwa y'Imana yari izi neza ko iyo nzu itubahirije ibipimo Imana nyagasubhanahu wa ta'ala yashakaga ariko kugira ngo atagira atarakaza abo bantu cyangwa se atabamo abandi bantu bifata nabi yaravuze ati reka nyihorere gutya meze ikindi nanone ni ukuvuga ngo twatanga nk'urugero intumwa y'Imana kubasangira ngendo bayo yarababwira imwe ati ntihagire usenga isengesho ry'igicamunsi usibye mu bwoko bwa Banu Qurayza muva hangaye i Madina mujye kuba Banu Qurayza abariho musengera isengesho rya lasuri cyangwa se ry'igicamunsi abasanganiro bafata urugendo bageze hagati nibwo igisengesho ry'icamunsi ryageraga bamwe baravuga bati intumwa y'Imana yaciye atubwiraga ariko icyo yari igamije byari kwihuta none twihuse ariko marigere y'ibyo byose twageze ahangaye isengesho ntabwo twari twahagera ariko isengesho ryageze nimukwebwe rero tugomba gusara abandi batereka da intumwa y'Imana yabivuze ibizi izi urugendo ruri hagati y'i Madina na hangaha yabivuze ibizi rero twebwe tugomba gukomeza turasarira muri ubwo bwoko wa Banu Qurayza nuvuga ngo basanyana n'indi bacikamo ibice bibiri bamwe barasenga abandi ntibasenga nkuko tubizi rero ukuri kuba ari kumwe baravuze bati rero ukuri ni kumwe twebwe turi kwasariye hangane ko turi mukuri cyangwa se turi mu kinyoma namwe mwasariye hariya muraba mukuri cyangwa se muri mu kinyoma intumwa y'Imana rero ihageze nibwo bose imaze kugera Banu Qurayza intumwa y'Imana yarahageze irabaza ati byagenze gute barasubiza bati yewe intumwa y'Imana muri twara basenze mu rugendo tubasenga bageze hagati mu rugendo hari n'abasenze bamaze kugera mu bwoko bwa Banu Qurayza intumwa y'Imana yabwiye ati mwese rero nta numwe uri mu kosa mwese muri mukuri amategeko mbahaye bitewe n'uburyo muteye bitewe n'imiterere yanyu n'uburyo mumeze muyumva uburyo butandukanye icyangombwa ni umutima nama wawe kuba udacukubiri n'ukuri ukuzi ukabasha guca iruhande ariko rero amategeko mbahaye muyumva mu buryo butandukanye niyo mpamvu umwe atagombye gutoteza undi gukora uko atumva ibintu kimwe nawe nama urundi rugero twatanga wenda noneho kubyerekeranye yonde n'amategeko y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam uburyo yagiye aza n'uburyo abasanganiro bagiye bayumva banayigisha n'uburyo butandukanye hari umuntu wazaga kumva inyigisho y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam uyu munsi akagenda akigisha abandi abandi nabo bakigisha abandi
undi nakaza bukeye bwawo intumwa y'Imana sasama yabashije kubona ukundi guhishurirwa indi wahi indi revelation intumwa y'Imana igahindura itegeko yari yatanze ariko none wa musangiranye ntaba ari mu kintu cyo cyicaro cya kabiri akaba yarabaye mu cyicaro cya mbere ruvanga abanyeshuri be rero bagendeye kuri mvugo ya mbere abandi bakaza bakagenda kuri izo mvugo ebyiri ariko ya kabiri kazi hinyuza iya mbere bigatuma rero nk'umusheye cyangwa se umumenyi wize mu banyeshuri bavuye kuri uyu musangiranyendo afata icyemezo undi nakaza agafata ikindi cyemezo gitandukanye n'icya mbere kubera ko wenda we yize mu ishuri ry'umusangiranyendo wa kabiri waje akiga mu somo ry'intumwa y'Imana sosoma bukeye ndatanga nk'urugero ese gukora ku bwambure byangiza isuku y'umuntu watawaje intumwa Muhammad SAW muri hadithi yakiriwe na Talq ibn Ali intumwa Muhammad SAW yarigisha ati umuntu yaraza avuga ati yewe intumwa y'Imana ese umuntu wakoze ubwambure bimutengura isuku yo gutawaza intumwa y'Imana aravuga ati reka da ubwambure ni igice mu bice bigize umuntu iyo ni hadisi ya mbere kandi nta busembwa ifite hadisi ya kabiri avuga iti yakiriwe na Buhari ndetse n'abandi basangiranyendo benshi baramubajije bati yewe intumwa y'Imana ese umuntu wakoze ubwambure isuku arayigumana cyangwa aba yatakaje isuku intumwa y'Imana yasobanura iti umuntu wakoze ubwambure wese ajya yongera atawaza kandi iyo hadisi ya kabiri nayo ifite ubuziranenge nta kibazo ifite none ni gute rero izi hadisi ko ari ebyiri bigende gute tubigenze gute niyo mpamvu rero bamwe mu bamenyi bagendera kugiye kuri iyi hadisi ya mbere bavuga bati umuntu wese wakoze ubwambure yakoze ubwambure nk'igice cy'umubiri we ntabwo atenguka iwuzu ntakubwira ngo aracyafite isuku hari abandi bagendera kuri iyi hadisi ya kabiri bavuga bati reka da hadisi ya kabiri yaje itegeko ryayo risimbura irya mbere niyo mpamvu rero ukoze ubwambure wese agomba kugira gute kongera gutawaza akongera gufata indi suku abandi baterekada nta buhamya mufite ko ihadisi ya kabiri yaje isimbura iya mbere niyo mpamvu rero twega tugiye kuzihuza abamenye aravuga ati rero igihe hadisi tubona ko zigongana tugomba gukora dufite inzira eshatu tuzinyuzamo tugomba kureba ese hari imwe yabifite agaciro kurusha iyindi imwe ishobora kuba idafite ubuziranenge imwe idafite ubuziranenge idafite ubuziranenge irasimbura ifite ubuziranenge idafite ubuziranenge ifite ubuziranenge cyo ni inzira ya mbere inzira ya kabiri tugomba kureba tukavuga duti ese imwe yaba yarasimbuye iyindi igihe tubonye ko dufite ubushobozi bwo kumenya yuko imwe yasimbuye iyindi imwe ikaba yavuzwe wenda mu ntangiriro z'ubutumwa nk'uko bintu mwarimu aravuze ati nari nababujije kujya gusura amarimbi none muyasure kubera yuko amarimbi abibutsa urupfu iyo hadisi iraza igahenyuza izindi zose zazaga zibuza abantu kujya gusura amarimbi ubwo ni ukuvuga ngo aho ngo dufite ubuhamya bwerekana ko iya kabiri yasimbuye iya mbere kuri izi ngizi rero ebyiri nta buhamya dufite bwerekana yuko ivuga ko uzakora ubwambure azatawaza nta buhamya dufite bwerekana yuko yivuzwe nyuma y'iriya ya mbere ivuga yuko ubwambure ari igice mu bice bigize umubiri hari abamenyi rero bavuga bati avuga ngo rero kuba twavuga imwe yasimbuye indi ntibishoboka inzira ya gatatu tunyuzamo ni inzira yo kuzihuza ni nayo nzira nziza cyane abamenyi bakoresha cyane mbere yo kubanza kureba ko wenda imwe yaba ifite ubuhambare kurusha iyindi cyangwa se iki tuvuga ngo ese birashoboka kuba wazihuza na ya hadisi ifite ubuziranenge iyo uyihuje yo nayo idafite ubuziranenge idafite ubuziranenge irayubaka kugeza ubwo na ya hadisi ifite ubuziranenge izamuka ikagera mu rwego rwo kuba idafite ubuziranenge niyo mpamvu rero nka Sheikh Albani yaravuze ati izi hadisi ebyiri birashoboka kuba twazihuza kuvuga rero turazihuza gute rero intumwa y'Imana yaravuze ati ni igice kigize umuco igice mu bindi bice by'umubiri igihe cyose iki gice uzagikoraho nk'aho wakoze ku bindi bice ariko n'ugikoraho urimo ufite desire ni ukuvuga ngo uri kurikorakora nk'umuntu wenda ufite ibyishimo ibiriya byishimo nyine nshyushya mubiri kuvuga ngo twakwita desire cyangwa se santima tuvuga ngo arimo arayikora uwo nguwo arimo arakora ku gice nk'igice gitandukanye nk'ibindi arimo arakora ku gitsina cye ntabwo ari nk'aho ari gukora ku ivi ariko wa wundi uzakora ku gitsina cye wenda arimo arambara umwenda arimo arawutebeza agakoraho azaba akoze ku gitsina cye nk'aho yakoze ku ivi nta bindi bitekerezo azaba afite hagati y'aho ngaho niyo mpamvu rero Sheikh Albani yarazihuje nacyo gihagararo cyiza cyane kuri izo hadisi zombi uzakora ubwambure afite ibyifuzo uwo nguwo uhuzuwe cyangwa se isuku izata izaba yacitse ariko uzakora ubwambure nta cyifuzo ufite uwo nguwo ubwambure bwe ntabwo buzamutengura iwuzu
niho duha niho tukwerekeza niyo mpamvu rero bavandimwe b'abayisilamu byose nibitwereka neza yuko abamenyi bagiye batandukanye kubera inzira nyinshi cyane ndetse no mu gitabo cya Ibn Qayyim al-Jawzi yise Iramul Muwaqqin yeretse ko inshobora ushobora kugera ku nzira zigera kujana na zirenga zerekana ko abamenyi bagiye batandukana mu cyiciro cya kabiri turaza gutanga ingero dufashe nk'urugero rumwe na ku rurimi rw'icyarabu inshallah ta'ala turebe uburyo abamenyi bagiye batandukana dusaba Imana nyagasubhana ta'ala ko yaduha imigisha ikaduha no kumva amategeko yayo nk'uko yayashatse. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.